Mwiriwe neza. Dushimiye kuba mwitabiriye ubutumire bwacu. Ubutumire bwari bugamije kugira ngo tubagezeho ubutumwa mushyira abaturage muri bwa bufatanye n'ubundi dusanganywe mu rwego rwo gukumira ibyaha kubirwanya ndetse no muri rwa rwego rwo kugira ngo abaturage bacu tubarinde kuba bagwa mu mitego y'ibyaha runaka. Munambeho TV, kisima ya maji ya uzima. Munambeho TV, isoko y'ubugingo. Munambeho TV, lisi babo moyi libela. Munambeho TV, insulo y'obulamu. Munambeho TV, isoko y'ubugingo. Nkuko mubibona hano, twicaye turi inzego eshatu. Urwego rwa RIB, urwego rwa police na RURA. Turi hano rero mu rwego rw'ubufatanye bwo kurwanya ibi byaha mu mazi iminsi mwumva bikorwa n'abantu n'agatsiko. Ibyaha mvuga ni ibyaha by'ubwambuzi bushukana. Ubwambuzi bushukana bukorwa n'abari abasore mumaze kubona, mumaze kugaragarizwa. Harimo mwabonye ko harimo abakuze. Ni icyiciro cy'abantu bari hagati y'imyaka 20 na 35. Mwabonyemo abagore n'abagabo. Ku bufatanye rero bwa RIB na police hakozwe operation, hafatwa agatsiko k'abajura cyangwa aba bakekwaho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi akoresheje uburiganya. Agatsiko kagizwe n'abantu 45 biyise izina tudakunze no gukoresha cyane kuko ni izina biyise abameni. Bibaga abantu bakoresha amayeri atandukanye bakabiba amafaranga bagize ibyo batereka bakagira ibyo bakora kuri telefone ugasanga batwaye amafaranga yabo. Aka gatsiko rero kagizwe n'abasore n'inkumi ndetse n'abandi bafite karakteristike cyangwa se umwihariko wo kuba ari aba agent. Aba agent bakorana n'izi kampani z'itumanaho. Abangaba bo bakoraga umwuga w'ubu agent wo kugurisha amayinite no gufasha abantu muri ibikorwa bya za mobile money na airtel money. Aba rero baba agent bafashaga bari abantu amafaranga yibwe nibo bayabikurizaga vuba vuba bagahita bayohereza aho bavuganye. Nkuko nabivuze bari mu cyiciro cy'imyaka hagati ya 20 na 35 bakaba bafungiye kuri sitasiyo za RIB zitandukanye. Ni itsinda rikora mu buryo bwumvikanyeho, burya buri umwe wese aba afite icyo akora muri iri tsinda. Ariko buriya ntabwo bakora muri iriya tsinda ringana kuriya, ni udutsinda duto duto, ariko muri operation bose barafashwe. Bafashwe harabanje kugenzurwa, icyo bita kubagenzura, tumenya imikorere yabo, tumenya uburyo bakora, tumenya aho bari no kugira ngo tumenye abari bo. Hari habanje kubaho kubagenzura kugira ngo bazafatwe, bafatirwe rimwe, kuko buriya bo iyo uramutse ufashe umwe ahita abwira abandi bagahita biyemfiltra mu baturage ntube wabasha kuba babafata. Bakurikiranyweho rero ibyaha 5. Icyaha cya mbere, gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kuwujyamo, kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, kwiyitirira umwirondoro w'undi, kudasobanura inkomoko y'umutungo, harimo n'icyaha cy'iyezandonke. Nko gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi, wenda kugira ngo dusobanure gatoya, itegeko rivuga ko umuntu wese uri mu mutwe ugamije kugirira nabi abantu cyangwa kubatwara ibyabo hatitawe ku mubare wabo cyangwa se igihe uzamara. Abasore rero ni agatsiko baba baragiye, buri umwe wese afite icyo akora muri bya bikorwa byabo
by'ubujura ni tugera ku kiciro cyo kubereka amayeri bakoresha turabereka uburyo bakora n'uburyo umwe akora ibi undagakora ibi undagakora ibi ngibi abasore barabyukaga mu bo twaganiriye barabyukaga bakagenda bakicara nko mu nzu imwe cyangwa se bakajya mu gashyamba cyangwa se ahantu hitaruye bari bukoreye bya bikorwa bagavuga bati uyu munsi tugiye gukora ubujura dukoresheje aya mayeri ikindi cyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ni barabashuka bakababwira ibintu runaka bakakubwira ko dukora kuri telefone yawe ugakanda imibare ushobora gukanda imibare ugasanga wohereje amafaranga cyangwa se wakanze imibare runaka bakubwiye cyangwa wahinduye pin code yawe ugasanga amafaranga akuvuyeho agiye ku muntu runaka kudasobanura inkomoko y'umutungo y'amafaranga bagiye babona bagiye bayaguramo imitungo iwabo bakomoka za nyakarenzo na nkungu cyane cyane nk'uko mwabibonye niho bakomoka biranatangaje muri za operation wasangaga ababyeyi babo badakoparatinga badashyiramo ubufatanye bwo kugira ngo abo bantu bafate kuko harimo ababo bakinze bumva ko ngo abana babo ngo bari gukora ubu rero mu bafashwe muri operation yakozwe mu isuzuma ryakozwe kuva muri Mutarama uyu mwaka kugera muri Nyakanga uyu mwaka w'2024 bari bamaze kwiba amafaranga agera kuri miliyoni 424 n'ibihumbi 193 n'amafaranga 991 aya ni amafaranga bagiye biba muri iyi periode muri iki gihe hagati ya Nyakanga Mutarama na Nyakanga uyu mwaka ariko aba ni abantu batanze ibirego hariho abantu batinyaga gutanga ibirego harabo muganira akavuga ati giye natinye kugitanga wamubaza kubera iki akakubwira ati byanteye isoni kuba natanga ikirego kuko harimo uruhare rwanjye rw'uburangare kujya rero kwigaragaza ko nabaye indangare abantu nka bariya bakantwara amafaranga ni igisebo bagahitamo guceceka ariko icyo tubabwira ntabwo ari wo muti niba warangaye nibura tanga ikirego gikurikiranwe nibura havemo ubutumwa bw'uko hari abandi batagira aba bantu rero nubwo mwabonye harimo aba Rusizi murenge wa Nkungu na Nyakarenzo harimo n'abafatiwe Gicumbi Ruhango Gasabo Rubavu Nyarugenge Kirehe na Muhanga ariko mwabonye ko itsinda rinini ari Rusizi noneho rero uko babigenza amwe mu mayeri bifashisha ndagira ngo bafatanyabikorwa abanyamakuru ubu butumwa mu butugereze hariya kuko aya mayeri baramutse bayirinze ibi ni ibyaha bishobora kwirindwa igihe cyose buri munyarwanda aziyumvisha ko kugira amakenga ari byo bintu byadufasha kuba ibi byaha twabikumira bahamagara abantu icya mbere bababwira ibikorwa runaka ikintu cya mbere bakora bakina n'amarangamutima y'abantu gukina n'umurangamutima y'umuntu bahamagaye tuvuge uwo mujura umwe arahamagara akiyita umukozi w'urwego umukozi wa company ya telecommunication yiyita akakubwira ati hari gahunda ya momo pay iriho kandi turashaka kuyikwinjizamo kugira ngo ujye ubona amafaranga meza kandi menshi icyo gihe utagize amakenga ahita agwa muri wa mutego agahita akubwira ati rero kugira ngo tukwinjizemo kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri akakubwira imibare 555 ngo muri makiyo ni code akongera akavuga ati shyiraho 6 7 8 nurangiza ushyireho urwego iyo mibare ya nyuma nurangiza ushyireho pin ushyireho urwego ushyireho umubare w'ibanga wawe ushyireho urwego iyo mibare ya nyuma navuze nka 6 7 8 ubyumva yumva ari imibare ariko uwo ni umubare w'amafaranga ugasanga wamwohereje 65,000 kuri code ya 555 555 ubwo
amafaranga yawe akabaragiye cyangwa se akagubwira ati mobile money yawe yapfuye ni gute umuntu akumenyera ko mobile money yawe yapfuye cyangwa Airtel money yangize ugasanga arakubwiye ati kanda rero kugira ngo uyisubiremo ugasanga wabibwiye ntabanje no kubanza kuvuga ngo reka ndebe kuko yapfuye agahita akanda ya mibare bamubwiye akanyenyeri 182 akanyenyeri 7 akanyenyeri akakubwira ibyo ukomezaho warangiza ugasanga igikorwa yakubwiye muri make ni igikorwa cyo guhindura umubare wawe wibanga ibituranga kubivuga kugira ngo abari hanze batajyaho nabo bagatangira kubikoresha nk'amaheri ariko ugasanga yagushyize atumye uhindura umubare wibanga wawe wamara kuhindura kandi ukayihindura kuri code yagutegetse ubwo akaba atangiye gukoresha mobile money ya muri make password wayihinduye hari guhamagara bakubwira ko bashaka kukwinjiza mu bintu runaka hari tombora hari ibintu bitandukanye cyangwa se bakaguhamagara bakubwira ati hano ni kwa muganga hano ni ku ishuri umwana baramugonze nawe igihe ugishidikanya ubwo ngubwo urumva umuntu babwiye ngo umwana baramugonze amaranga mutima ye yahita yikanga hano ni ku ishuri umwana baramugonze agahita kupa undi muntu akaguhamagara ati hano ni kwa muganga ati ni kanaka tuvugana kumenya izina ry'umuntu ntabwo ari igitangaza ni kanaka tuvugana yego niwe hano ni kwa muganga amazina y'umwana ninde kugira ngo dutwuzuze ifishi y'umwana kwa guhungabana kwa kudatuza kwawe kwa kutagira amakenga ugasanga abikubwiye akabwiye ati rero umwana amaraso yamushizemo bikeneye kwishyura amafaranga umuntu akumva ko agiye gusova ubuzima bw'umwana akabarohereje amafaranga nyuma agahita yibuka ati siko bashobora kuba banshutse ikibazo kirimo bibuka ko babashutse nyuma yo gukora igikorwa icyo dusaba abantu nuko umuntu wese uguhamagaye agira ibyo akubwira ikintu cyambere ugomba kugira amakenga ntubyemere Munambeho TV isoko y'ubugingo kaze kuri Munambeho TV isoko y'ubugingo umwe nubikuza undi nushukana undi nuwigira umukozi w'urwego runaka ugasanga bose barahuriza ku kintu kimwe bari baripanze bafite network cyangwa rizo rero ni ibintu bitari byoroshye rero nk'abantu dushinzwe kurinda imitungo y'abantu n'ibintu dushinzwe kurinda business z'abantu kugira ngo zidahomba zunguke dushinzwe kubakira icyizere abanyarwanda n'abandi bashoramari bari mu Rwanda dushinzwe mu by'ukuri no kurinda abantu ntibagwe mu gihombo turagira ngo dutange ubutumwa inzego zirazwi hari nomero dutanga igihe cyose iyo umuntu ashaka gusobanuza uburyo bwaranoroshye hari imbuga nkoranyambaga zitandukanye binyuze ku rubuga rwa X binyuze ku matelefone atishyurwa binyuze ku matelefone yacu y'inzego zitandukanye abantu bazajya babanza babaze igihe basabwe serivisi batazi uyi basabye uwariye ni gute umuntu aguhamagara ntumuzi ntiyivuze ntimwigeze muvugana nta gahunda mufitanye akagusaba amafaranga ukayatanga ducunga umutekano w'abantu n'ibintu ariko uburyo umutekano w'ibanze ucungwa na nyirawo ugomba kugira amakenga abanyarwanda bagomba kugira amakenga njye nzajya maze kuvuga amafaranga menshi miliyoni 100 amafaranga atari make rero ni kubera iyo mpamvu twongeye guranga kugira ngo mudufashe nk'abafatanya ibikorwa buri munsi mudufashe cya mbere ni kugira ngo abanyarwanda bumve ko tutari twicariye ubusa twarabumvise ikibazo twaracyumvise dufata umwanya wo kugikurikirana navuga ko bimwe mu bivuyemo ni bimaze kubona abanga bamaze kubona n'abandi tugikurikira ntabwo dusoje bizakomeza operasiyo zizakomeza iperereza rizakomeza tuzatubamenyesha uko bidushobokeye ariko tugira ngo tubare mu mutima tubahumurize inzego zirahari nubwo hari abamaze kubabara ariko mu by'ukuri ubu ngubu tumaze kumenya amaheri bakoresha
tumaze kwibaka mu buryo dufatanya n'izindi nzego ndetse n'ibindi bigo bitari hano kugira ngo turusheho kureba ahantu hose hari opportunity hari ibyuho byaho bururira kugira ngo hafungwe habashe kuzibwa haburayo babura amahirwe yo kubatwa ariko nabandi bose bahirahiraga babitekerezaga babizinduka babiviho babiviho ariko nanone abanyarwanda twongeye tubakangurira bagira amakenga nkuko mugenzi wanjye bivuze bagira amakenga ntabwo upfa kohereza amafaranga mu buryo utabanje kubaza n'abantu babiri batatu uti aba ni bande mbitwa rogo ariko nanone duce bacike ku muco wo gutanga ruswa kuko hari bamwe baguye mu mutego wo kwibwa amafaranga kuko bari muri batanze ruswa ibi mbabwira nta waje kwitubwira ngo natanze ruswa nibyo twiboneye wabaza umuntu atoya giye nta kibazo mfitanye ariko sinigeze ndega bari atwa ariko nta kibazo mfite nta kibazo ufite kuko abantu bafite guhira gushaka gutanga ruswa bamwe bisanze nyine atari ruswa ahubwo bibwe bashaka kugura serivisi badakwiriye cyangwa bashaka kugura serivisi mu buryo buziguye kandi mu by'uko hari uburyo bari kwishyura ahubwo agakurikirana serivisi ye ko ahabwa uburenganzira bwo guhabwa icyo agombaga guhanga nicyo nagira ngo mbabwire mudutambukize ubwo butumwa kandi tuzahora tubutambutsa tuzahora tubasaba ko mutwigishiriza abanyarwanda rwose bamenye ko iki gihe cy'ikoranabuhanga ntabwo twese turisobanukiwe tubona ridufasha hari ibyo ridufashamo ariko aho ubona umuntu akubwira ikintu wumva umutima wawe ufite amakenga hari henshi ho kubaza ugahabwa ibisobanuro bikwiriye nibwo butumwa nagira ngo ntambutse mbashimire kuba mwaje ubwo wenda turaza kubona akanya ko kuganira mu buryo burambuye dusoje iyi briefing arakoze reka numufatanye ibikorwa uhagarerura nawe aze agira icyo abagezaho urakoze maze nandi mbashimire abanyamakuru mwese b'ibitangazamakuru bitandukanye baje kugira ngo twifatanye kwigisha abaturarwanda bose abanyarwanda bose kandi bahura n'ibibazo byo kwiga hakoresheje isukari n'ikoranabuhanga ntabwo ndi busubire mu byo bagenzi banjye bavuze mwabyumvise icyo nagira ngo nunganireho bariya abantu benshi mubona cyangwa se mwabonye mu kanya bafashwe ahanini twasanze bakoreshaga simukadi zitabanditseho kubera yuko babaga bazi ko nibakoresha simukadi zibanditseho cyangwa se zibabaruyeho biroroshe kugira ngo bahite bavumburwa ariko nubwo bimeze gutyo kubera bwa bufatanye bw'inzego zitandukanye twese n'abakoresheje izo simukadi zitababaruyeho mwababonye barafashwe bivuze yuko nk'uko abagenzi bandi babivuze inzego mu bufatanye ntaho bazaducikira tuzabikurikirana tubafate icyo nshaka kubwira abaturage rero ni iki ni icyuho cyagaragaye mu kwandikisha cyangwa se kwibaruzaho simukadi niyo mpamvu ubona bariya abantu agafatwa mwaza kureba ku ndangamuntu ye mugasanga yitwa izina runaka ariko mwareba mu by'ukuri ya simukadi yakoresheje akora icyaha ugasanga ibaruye ku wundi muntu byatumye rero natwe twicara turareba ni ikihe cyuho gihari mu bijyanye no kubaruza no kwandikisha amasimukadi hanyuma kugira ngo icyo cyuho nacyo kivanweho kugira ngo mu minsi yashize muri uku kwezi gushize ku itariki 20 z'ukwezi kwa 8 mwabonye itangazo rura yasohoye igaragaza amabwiriza mashyashya ajyanye no kwibaruzaho indangamuntu iryo tangazo ryaratanzwe mwararibonye tubabwira uburyo bushya ndetse hasohoka n'itegeko cyangwa se hasohoka amabwiriza mashyashya ajyanye n'uburyo bwo kwibaruza simukadi
niyo mpamvu twavuze yuko mu kwibaruza babantu mwabonaga babarurira SIM card ku muhanda bitemewe na gato. Reka nongere mbisubiremo, wa muturage we nubona umuntu ku muhanda akubwira ngo mfite SIM card rwose muri bwa bufatanye ushatse wakwegera inzego z'umutekano ziri hafi agafatwa, kuko ntabwo byemewe kubarurira SIM card ku muhanda. Hari naho byari bigeze abantu bazenguruka mu ngo, mushobora kuba mwarabyumvise mwaranabibonye, umuntu akaza hafi ku gipango kiwa akakubwira atari ko mfite SIM card nakubarura. Niba nabyita rero ubunebwe bw'abantu bushobora gutuma utashobora guhaguruka ngo ugiye kuri service center ahabigenewe, ntunatekereze ntugire ya makenga ngo wumve ko umuntu ugusanze mu rugo mu by'ukuri ashobora kuguhangika. Akenshi rero icyo bakora akwereka ko akubaruye, rimwe na rimwe akaguha na SIM card itariyo itabaruye ku mazina yawe nyayo, cyangwa se akakubarura koko ariko muri kwa kukubarura akaba yagufata amafoto menshi agasa nk'aha kwanditseho nimero ebyiri akaguha imwe indi akayisigarana akazayikoresha mu manyanga. Ukisanga ku ndangamuntu yawe warubaruweho SIM card eshatu kandi ufite imwe, ubwo ni ukuvuga ngo za zindi ebyiri zisigaye ziri gukoreshwa na ba bandi mwabonye mu byaha bitandukanye. Akaba ariyo mpamvu nsaba Abanyarwanda bose nk'uko twagiye tubibasaba, mwese nimugire amakenga. Ibijyanye no kwibaruza twarabivuguruye, kuko natangiye mbivuga kwibaruriza ku muhanda ntibyemewe, mugomba kujya mu nyubako zabigenewe. Icya kabiri, dufatanyije na n'ibigo by'itumanaho MTN na Airtel, habayeho kunoza uburyo SIM card zibarurwa. Ubu uyu munsi ugiye kwibaruza ntabwo bashobora kugufotora ngo babarure inshuro ebyiri, ntabwo byemewe nta nubwo bishoboka muri system, kuko biba binagaragara nta n'umuntu waba agiye kwibaruza ashaka SIM card ebyiri ako kanya. Amategeko rero yagiyeho nuko byibuze bisaba amasaha 24 kugira ngo ube wakongera kubasha kwibaruza bikundi. Ibyo n'icyo kimwe twabonye kandi dufatanyije n'ibi bigo twabashije kukibonera umuti. Icya kabiri cyagiye kigaragara mu buryo bwo kwibaruza, ni abantu babaga batwaye indangamuntu y'undi akagenda agashaka indangamuntu, wenda hari aho yayibonye n'amazina akajya kwibaruza. Ubu rero muri bwa bufatanye bw'ibigo bitandukanye umuntu azajya fotorwa nako byari bimeze hanasuzumwa, tugerageza guhuza kuko twaranabihuje imyirondoro iri mu kigo gishinzwe indangamuntu na systeme z'abaoperators, ndetse mbonereho no kubamenyesha ko mu minsi iri imbere systeme ziri kubakwa ku buryo ugiye kubona SIM card azajya abanza atere n'igikumwe turebe ko mu buryo bwa biometric imyirondoro yawe koko ihuye nawe. Kabansaba rero Abanyarwanda bose muri kwa kugira amakenga n'amakosa bari abajura n'abandi bose ashobora kuba yarabayeho, twabashiriyeho uburyo bwo gusuzuma kugira ngo urebe nimero zikwanditseho. Ni ibintu byoroshye cyane, ukanda akanyenyeri 125 urwego hanyuma ugakurikiza amabwiriza, barakubaza niba ushaka kureba nimero zikwanditseho zose ubasha kuzibona. Nusanga hari nimero ishobora kuba yarakwanditsweho mu buryo utazi, ni umwanya rero wo kugira gute kuyivanaho. Ushobora gukurikiza andi mabwiriza ugasaba ko iyo nimero ikuvanwaho. Rimwe na rimwe abenshi ubu basigaye babikora, hari n'abahamagara bakavuga ati byanze. Aho byanga rero ni igihe uba ushaka kwivanaho nimero kandi wenda ufite umwenda w'ikigo.
icyo gihe niba ushaka kwivanaho nimero ufite umwenda mu byukuri ntabwo bikunda cyane cyane niyo ushaka wenda kuyivanaho ari nka nimero ya MTN wari ufite imwe ukavuga ati ntabwo nkiyikeneye nzajya nkoresha Airtel urumva yuko yigiye kwivanaho iyo nimero ariyo yonyine wari ufite nabwo ntabwo bikunda kubera yuko ni nkayo nimero uri gukoresha kugira ngo yivaneho mu gihe byanze turakangurira nanone cyangwa se bikunaniye ubonye bikugoye kwegera ishami ry'ikigo cy'ikoranabuhanga amashami atandukanye ari hirya no hino mu gihugu ya MTN na Airtel kugira ngo babigufashemo cyangwa se ugahamagara ku ijana wa murongo utishyurwa bahamagara kugira ngo ubone ubufasha abansoza rero mu byukuri twongera gusaba abanyarwanda bose ko turahari yabarura n'izindi nzego dufatanyije kubarengera kubaha service inoze n'ibigo by'ikoranabuhanga nabyo turafatanyije nayo mabwiriza amashyashya yagiyeho twarayakoranye kuko ntabwo twasohora amabwiriza nabo batayagize mu ruhare tuba tugomba kureba ahari icyuho tugafatanya tukayashyiraho nuko bahumuriza rero ariko tunabasaba ngo nimwirinde uburangare byagaragaye yuko hari abantu bagiye basuka bakakubwira ati muzee wamfashije ukambonera sim card ati rwose ndaguha ibihumbi 10 15 30 umuntu akagenda agafata sim card ayibarujeho mu buryo bwiza bwemejwe n'amategeko yarangiza ati mbonye amafaranga hari icyo bitwaye se agafata ya sim card akayiha undi muntu wa muntu akamuha amafaranga umubare runaka wowe kumva kuyabonye kandi nyamara ntuzi icyo wa wundi yihaye agiye kwikoresha sim card ni umutungo wawe iyo uyihaye undi muntu ashobora kugenda akayikoresha ibyaha ndengakamere mwumvise ibihano bihari ku bantu bakoze ibyaha by'ubushukanyi biri hagati y'imyaka 2 n'imyaka 10 ibaze rero wa muntu ziko yahawe sim card itamubaruyeho kandi niwe wayimuhaye bivuze iki ibyaha ari gukora byose biri kuba kukubarwa umuntu uzafatwa wa mbere niweho ubaruye kuri ya sim card ndongera mbasabe rero nibuze ko watanze sim card wiha wa wundi wizeye ngo ni inshuti yawe yewe ashobora kuba ari n'umuvandimwe wawe umenye ko iyo sim card watanze ishobora kuguteza ibibazo bikomeye nta muntu rwose ugomba gutiza sim card hari amabwiriza asobanutse neza iyo umuntu ashaka kwibaruzaho sim card akoresheje amazina yundi biba ryari cyangwa se bishoboka ryari birashoboka ko hari abana cyane cyane batarakwiza imyaka ariko akaba akeneye sim card kubwo impamvu runaka nta ndangamuntu afite umubyeyi umurera cyangwa umubyeyi we niwe ufite uburenganzira kandi icyo gihe nawe abafite ibyangombwa bigaragaza ko ari umubyeyi wa mwana cyangwa se ari urera wa mwana icyo gihe aranabyirengera akavuga ati rwose iyi sim card nje kuyibaruzaho ariko ndayiha umwana wanjye kubwo impamvu izinizi cyangwa se ndayiha uyu mwana ndera icyo gihe ugaragaza ibyangombwa bigaragaza ko ari umwana wawe cyangwa se kumurera mu buryo bwemewe n'amategeko nawe akabona sim card ariko mbasabe mugira amakenga gutiza sim card umuntu araje ati rwose nta sim card mfite ane ni mubyara wanjye ni inshuti yanjye twarabanye twariganye fata sim card kandi itamubaruyeho reka nkubwire ngo uwo muntu azakora ibyaha ariko nawe uzabura umufatanyacyaha yewe navuga ko rimwe na rimwe reka mvuge ko ahubwo niweho waba ufite ibyaha bikomeye kuko uri kumufasha abansoza rero nongera kubashimira abafatanyabikorwa dusanzwe dukorana abanyamakuru mugende dufatanye kwigisha kuko byagaragaye ko haraba korwa cyangwa se bagirwaho ingaruka rimwe na rimwe kubera kutabimenya n'uburangare
murakoze umuyobozi murura Charles arakoze cyane arakoze ku bw'ubutumwa tanze ubutumwa bwinshi ngira ngo natwe turabizeye ko ubwo butumwa mu bugeza ku baturage twari tugeze rero ku cyiciro cy'ibibazo turasaba ko ubaza abazi ikibazo kijyanye na topic turimo ubu ngubu yivuge abazi ikibazo avuge n'uwo yumva yifuza ko yagisubiza murakoze bazura kibaza nde urifuza ko yindi kigusubiza urakoze cyane buriya twababwiye ko aba bantu mbere yo gufatwa abanza hagakorwa iperereza gukora iperereza no kuvuga ngo urabanza ukamenya aho ukora icyaha herereye ninde gikoza te yarari hehe ni muri urwo rwego rero operation yakozwe twasanze Rusizi cyane cyane umurenge wa Nkungu na Nyakarenzo ariho bikorereye ubu natwe turi gusuzuma turagumya gukora iperereza tumenye impamvu koko kuki Nkungu na Nyakarenzo muri Rusizi kubera iki ariho byiganje ngira ngo nitumara no kumenya impamvu yabyo ngira ngo tuzafatanya tujye gukora ubukangurambaga kuko buzaba bukenewe gusa ntabwo operation ariho yakozwe gusa operation yakozwe mu gihugu hose ariko tuza gusanga abantu benshi bakora ibi byaha bari muri Rusizi Nyakarenzo na Nkungu rakoze murakoze ngira ngo icyo kibazo wenda nabasha kugisubiza ibigo by'itumanaho MTN na Airtel turakorana tukavuge ngo hafi umunsi ku wundi nubwo batari aha ngaha si uko batabivuga ngira ngo muri mwe hano mwagiye mubona namwe ubutumwa bugufi SMS bubakangurira bubabwira ngo mwirinde tekereza ko mbabajije ngo ninde wabonye ubwo butumwa namwe muri aha mwarabubonye barabikora bakangurira abantu kwirinda buri munsi message ziratangwa mu buryo butandukanye ndetse no ku maradiyo barayakoresha yewe navuga ko no muri iyi minsi hari MTN ifiteho gahunda iri kugenda itanga yamamaza ibikorwa byayo mu buryo bwa muzika n'ibindi ariko bakanyuzamo nubwo butumwa babubwira abaturage kwirinda sibo bonyine rero na Airtel mwagiye mubona ubutumwa butandukanye mu buryo butandukanye hari ubufatanye rero mu by'ukuri barabikora kandi natwe turafatanya kugira ngo twigishe abaturage ahubwo mudufashe namwe mukomeze mubiganirize abantu batandukanye no mu miryango nabagira inama nimuhere aho mutuye mu miryango yanyu abo mu bantu mubasobanurire mubicaze mubigishe mubibabwire mu nzego zose zitandukanye murakoze ibamwe bakugeze bamwe kongana kuko bamaze igihe
umunsi bigeze kuvugana nabo bagiye kugusura cyangwa se nibahari. Murakoze. Ngirango ni ikibazo nibyo gifite aho gihuriye nibyo turimo nacyo reka wenda mbonereho kukigusubiza ubajije cyane cyane bijyanye na network ya Airtel ngirango ni kuri quality of service okay no yaba na MTN imikoranire yacu na MTN na Airtel mu kwagura imiyoboro ya network ihoraho hari ibikorwa byinshi biri gukorwa umunsi ku wundi kugira ngo network ibe nziza kurushaho hagurwa iminara hirya no hino mu gihugu ahantu hatandukanye urugero rwa hafi naguha nuko nibuheruka wenda nka Rusizi mu gihe cyashize iyo wanyuraga muri Nyungwe mu by'ukuri cyabaga ari ikibazo gikomeye cyane kubutabasha kubona network muri mwe ariko uyu munsi tuvugana mu mezi anga hashize mwabonye ko naho network yaho kuba sanswe bakoresha uriya muhanda yiyongereye cyane mu buryo bufatika ntabwo navuga ngo muri buri korosi wenda byarakemutse ariko mu byukuri navuga ngo hafi 90% ubu hasigaye haboneka mu network ibikorwa byo kwagura imiyoboro no gutunganya ibyuma byabo bihoraho ahanini binagendeye no kubwiyongere bw'abaturage n'ahantu henshi mubona imijyi igenda yaguka ugasanga umujyi uragenda wiyongera n'ibikorwa nabyo niko byongerwa ni ibintu rero bihoraho kandi bizahoraho nta nubwo navuga ngo guhera uyu munsi cyangwa baratangiye ngo bazasuza wenda kuri iyi tariki cyangwa se muri uku kwezi ivugurura ry'ikoranabuhanga na technology ko yiyongera niko na network zigenda zongerwa kandi zinavugururwa murakoze nuko abantu bakunze kujya gukorera perimi bameze nk'abagerageza amahirwe batiteguye neza batize ngo bige neza kandi bayikeneye ugasanga umuntu koko akeneye perimi ngo imuheshe akazi ariko ntashaka gufata umwanya ngo yitegure kugira ngo ayibone yiteguye agashaka rero inzira y'ubusamo kandi mu byukuri nta nubwo ari inzira y'ubusamo perimi yishyurwa 50,000 iyo agiye mu irembo kwiyandikisha yishyura ngira ngo 10,000 byo 60,000 wenda ashobora kuba yishyuye n'100,000 na bingahe muri otoyikora yo kwiga ayo mafaranga iyo urebye ayo agiye gutanga ngo agiye gutanga ruswa ngo bamuhe perimi mu nzira y'ubusamo akubye kabiri ugita wumva ko harya ubwo niki kivunanye niki gihenze hagati ibyo byombi ni gihe gihenze ikindi ngira ngo si ikibazo cy'uko ngo niki kigoranye ni mu myumvire gusa yuko umuntu yumva ko agomba kubona ibyo akeneye abiguze adakoze ibisabwa kugira ngo bigereho twumvikane ko nta kintu cyiza na kimwe uzabona kimanutse nk'imvura utabanje kugikora muri iyi si ya none ikintu cy'inzira z'ubusamo ntabwo bizashoboka icyo ni kimwe ariko nanone harimo gushukika kumva ko ninza nkakoshya ngo genziranye na kanaka n'umupolisi witwa Rutikanga jyewe nzagufasha ukanabyemera ugasanga wizeye umuntu utazi muhuriye ku kibuga ntabwo akoresha ikizamini si n'umuntu wakwigije muri otekore nta naho muhuriye umuntu akaza akagushuka ukemera muri ibibazo duhura nabyo byo gushukana nubwo tuvuga ubwirinzi kuburizamo ntabwo bizaburizwamo na patrol ya polisi ntabwo bizaburizwamo n'uburinzi buri aha uburinzi bwa mbere ni hano hacu ahangaha ntituhagera ntabwo tugera mu bwenge n'umutima w'umuntu icyo tubasha gukora ni ukuguha ubutumwa bujya hariya kugira ngo nihagire ugushuka ukirike n'utazabasha guhuza ubutumwa tumuha n'umutimanama we mu by'ukuri ibyo tuvuga bishobora kudafasha niba umuntu atabigize mu ruhare rero kuri icyo ngicyo ikibanze ni mu myumvire y'abantu bumva ko bagomba gukora ibintu
bakabona serivisi baciye inzira y'ubusamo batitaye guca kuri procedure iteguye yo kubona permis. Ariko warumbaje utese ubundi inzira isanzwe ni iyi. Inzira isanzwe umuntu ukeneye permis arabanza gahera kwigira provisoire. Kwigira provisoire ni ukwigira amategeko y'umuhanda. Aho ndagira ngo muhaca karongo. Aha hantu barahasimbuka. Buriya nubwo abantu bavuga ngo bizamini byacu birakomere. Uzarebe abenshi batsindwa n'ikintu gitoya kifitaho gihuriye no kuba umuntu atarametirije amategeko. Umuntu ajya avuga ngo kudacana ikinyoteri gusa ngo nibyo byankuyemo akumva ko cyo kidahagije kuba cyamukuramo. Yego, kudacana ikinyoteri bigukuramo kuko ikinyoteri ni uburyo bwa communication bw'itumanaho bugaragariza ukuri imbere n'ukuri inyuma aho ushaka kugana n'icyo ugiye gukora. Iyo utabikoze biteza ibyago by'impanuka. Nta kintu gito gihari mu kizamini cyo gutwara imodoka cyane cyane ko kirebana n'ubuzima bw'uri mu kinyabiziga utwaye ikinyabiziga ndetse n'abari no mu muhanda. Abantu rero bagomba kwiga amategeko y'umuhanda neza kandi bakayumva bakanayasobanukirwa. Iyo batsinze ikizamini cya provisoire cyangwa uruhushya rw'agateganyo bagomba kwiga noneho mu buryo buri pratique. Kwiga mu buryo bw'ibikorwa cyangwa pratique cyangwa definitive ni ukwiga gutwara ikinyabiziga ukurikije amategeko wize igihe wigiraga provisoire. Byumvikana, wiga gutwara ikinyabiziga ugendeye kuri ya mategeko y'umuhanda wize igihe wigiraga provisoire. Iyo wasimbutse provisoire ukaza kwiga ikinyabiziga ufite amahirwe make cyane yuko watsindira permis. Ubwo rero ukoreye akiga akajya kwigira gutwara ikinyabiziga mu buryo bwa definitive cyangwa mu buryo buri practical birumvikana ko igihe kigera akajya ku irembo gusaba kwiyandikisha kujya gukora ikizamini. Akanyura mu irembo akishyura amafaranga ateganyijwe hanyuma agahabwa agahitamo sitajya gukoreraho. Iyo ahageze ahasanga abapolisi bareba niba ari kuri liste y'uwo munsi agomba gukora uwo munsi. Yaba ari muri busanza naho gutyo hari aho bamwakira bakareba nimba uwo munsi yiteguye gukora. Akajya mu modoka agakora ikizamini. Iyo agize amahirwe agatsinda akabona permis yatsindwa bigasaba ko ajya gusubiramo kugira ngo azongere agaruke abone akore permis. Mu nshamake urwo ni rwo rugendo ruganisha mu kubona permis yo mu Rwanda. Nta buryo bw'ubusa mu buhari. Nagira ngo mbonereho mushimira kuri icyo kibazo warumbajije. Kuko abantu benshi bashaka gutsimbuka cya gice cya provisoire kandi uzareba igihe cyose abantu benshi batsindirwaho ngaho batsindwa kuri aya makosa afite ahuriye n'amategeko y'umuhanda batitayeho nko kutubahiriza icyapa. Ni nayizo mpanuka tubona uyu munsi. Impanuka nyinshi tubona mu muhanda zituruka kutubahiriza intera hagati y'ikinyabiziga n'ikindi, bituruka kutubahiriza icyapa kiraho, bituruka kutubaha inzira z'abanyamaguru, bituruka ku muvuduko urenze ubona atazi kuringaniza umuvuduko. Umuntu agatwara ikinyabiziga akagenda muri 80 akinjira muri cross akiri muri 80 yajya gukata imodoka ikamunanira yamunanira akarenga umuhanda cyangwa akagonga abari ku ruhande rw'umuhanda. Ibyo byose iyo dukoze isesengura dusanga bifite aho bihuriye n'abantu biga amategeko y'umuhanda mu buryo bw'amahushuka. Ntabwo bicara ngo bayige babyumve neza none bahuze ibyo bize igihe cya provisoire n'ibyo bize igihe cyo kwiga mu buryo gutwara ikinyabiziga mu buryo bufatika cyangwa iyo bakorera ikizamini cya definitive nk'uko babyita. Rero ni byiza ko abantu igihe cyose ibyo byose bihuzwa. Yenda ubutumwa buragira no ku bafite ibigo by'amashuri byigisha amategeko y'umuhanda no gutwara ibinyabiziga ko ibyo bintu byose iyo bidahujwe neza amategeko n'uburyo yubahirizwa iyo utwaye ikinyabiziga birumvikana ko hari icyo kizamo. Murakoze cyane. N'ijambo risoza tugasoza hanyuma ubutumwa mukabushyira abo bugenewe. Ubutumwa tugira ngo dutange mu by'ukuri
mudakeka ko bari abantu mwabonye twaberetse hari ubundi buhanga buhambaye bafite nta bundi buhanga buhambaye bafite amayeri bakoresha ntabwo ari amayeri atangaje ari sophistique abantu bashobora gukeka ko hari mu bwenge buhambaye icyo bakora ni gukina n'amarangamutima y'abantu icya kabiri muri amarangamutima y'abantu bakina nayo bakubwira ngo hari impanuka bakubwira ngo barakwizeza kukwinjiza ngo mu mafara muri mobile money muri mo cash kugukanga ibyo niko gukina n'amarangamutima hari kugukina n'amarangamutima yawe yuwo bashaka gushuka bamukura umutima cyangwa se hari ibyo bamwizeza nawe yumva ko ari byiza ntabwo ari ubuhanga bundi bafite gusa ibi ni ibintu ibi ni ibyaha byacika ibi ni ibyaha byacika igihe cyose abantu bashukwa bazaba bagize amakenga amakenga tuvugana yahe ntabwo ukwiriwe kwemera ko hari ugira ibyo ukora kuri telefone yawe ukoresha kodi imeze gute ukoresha kwemera ibyo uriya muntu agutegeka umuntu agutegeka ate umuntu utazi wiyise wiyitiriye ikigo runaka cyangwa se wiyitiriye izina ry'umuntu uzi ukemera ko agutegeka kugira ibyo ukora kuri telefone yawe ikintu gitangirwa n'akanyenyeri 184 cyangwa akanyenyeri wumve ko agiye kukwinjiza muri code agiye kukwinjiza mu bikorwa wowe udashobora gukontrola ikibazo kirimo nuko bamwe bibuka ko bibwaga ari uko bamaze kwibwa igihe cyose umuntu aje kukubwira ashaka kukwinjiza muri business mu by'impuhwe tuza ugira amakenga nurangiza umubwire ati twakumenye uri umutekamutwe cyangwa se uhita unamukupa ntugiye no muri izo business zo kuvugana nawe biratangaje kuba umuntu ashobora kugira gutya hariho aratangira akabanza bakaguhamagara bamara kuguhamagara nawe ukavuga ati nabajura nabamenye hari abo biba gutyo noneho wamara kuba wabatahuye hakaza undi muntu wiyise umukozi wa MTN cyangwa Airtel akamubwira ngo turabona hari abantu bashaka kukwiba twabimenye eti mwabibwiwe n'iki ti nimero iyi yaguhamagaye kandi ubwo ni kaka groupe n'ubundi muri ya roro umwe akina nawe ukavuga ati eti rwose bari banyibye ariko nabamenye ati rero kugira ngo tiwabamenye kandi amafaranga yawe bari bayatwaye tuyafatiye hagati kugira ngo rero usubize kuri momo yawe kora ibi akagwa muri wa mutego mbere yari yaciye akenge ubwa kabiri akabaguye muri wa mutego wo gukanda akanyenyeri ikintu cyose kikubwira ngo kanda akanyenyeri muntu wa muntu we uri kutwumva wibyemera gira amakenga icyo navuze ikibazo aya mafaranga ntimugire ngo yibwe abantu batayafite aya yibwe abayafite kandi abayafite barasobanutse baza uburyo baba baravunitse bayashaka turabasaba rero ko ubutumwa buri muntu wese abugira ubwe wivuga ngo ubutumwa ni ubw'umuturage oya ni ubwawe nawe bugere kuko twabonye ko mu bibwa harimo abasobanutse harimo abize harimo abatarize harimo abafite amafaranga menshi n'abafite makeya harimo abafite imirimo mizima hariho n'abakora mu nzego ziyubashye umuntu rwose ibi byaha birashoboka ko byakwirinda icyo tugusaba ni ukugira amakenga ikindi cya kabiri aba basore bumva ko bihangiye imirimo yo gushaka kwiba ubu bujura ntaho bazacikira inzego ubushobozi turabufite ububasha turabufite ubushake turabufite inama twabagira ni ukubivamo namwe muri aho hanze mukeka ko tutarabamenya it's a matter of time ni ikibazo cy'igihe namwe ejo bundi murafatwa ibyiza inama twabagira mubivemo abaturage rero nabo icyo tubasaba kindi ni ubufatanye bagaragaza ubufatanye ntabwo bitangaje kubona uvuga ngo umwana wawe ngo yafatiwe muri ibyo bikorwa ugatangira ukavuga ngo baramubeshyera ntawe dufata tubeshyera bose tuba twabanje kubakoraho iperereza tubazi tuzi n'ibyo bakora rero bafatanyabikorwa beza banyamakuru ubutumwa mubagezeho rwose mu buryo bushoboka mwongere mubicisheho inshuro nyinshi
ubu butumwa buri muntu wese yumve ko yabugize ubwe yabwumvise inshuro nyinshi. Murakoze cyane. Ubutumwa mbaha bumeze gutya. Twubake gutanga serivisi inoze no kurushaho gufasha abakiriya bacu, abanyarwanda n'abaturarwanda bose. Tumenye yuko dufite ibyiciro bitandukanye. Hari abaza gushaka izo serivisi mu by'ukuri badafite ubumenyi buhagije. Ntabwo abantu bose bize ibijyanye n'ikoranabuhanga. Twegere abaturage, tubafashe, tubayobore, tuberekere ibyo badasobanukiwe, tubigishe, tubibasobanurire. By'umwihariko aba agent cyangwa se abakozi b'ibyo bigo baganwa n'abaturage baje gushaka izo serivisi. Hari abaza baje kwiyandikisha bushyashya bashaka SIM card, hari n'abaza bitewe n'impamvu zitandukanye SIM card zarabuze bakaza gukoresha SIM swap. Yewe hari n'abaza guhinduza umubare w'ibanga. Nabo mwabibonye muri babandi berekanwe, harimo aba agency bagiye bafatanya na twa dutsiko mu gukora amanyanga. Niba uri umu agent ukaba ushinzwe gutanga serivisi, ugomba kwitanga mu buryo buri professional. Irinde kuba umufatanyacyaha kandi uharanire gutanga serivisi nziza ku bakugana. Ndumva ari ubwo butumwa natanga kandi ndizera yuko uzafatwa uwo ari we wese. Hari amategeko ahari, yaba ari umu agenti, yaba ari undi ushaka gukora amanyanga mu buryo ubwo aribwo bwose. Munambeho TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV isoko. Munambeho TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV isoko y'ubugingo. Munambeho TV.